Inshuti zacu tubanje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Turashimira Imana kubw'uyu munsi mwiza Imana iduhaye kugira ngo tuwishimiremo. Tugeze umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ariko turashimira cyane ubuyobozi bwa TV Canaan Ministry, Pastor Mutoni, Pastor umutware w'Imana bamugisha cyane ko batwemereye kugira ngo tuze dusangire ijambo ry'Imana. Pastor Fred Imana igumugisha. Tugeze umwanya mwiza wo kumva ijambo, tunashimira abadukurikiranye hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga binyuranye. Mazina nitwa Nshayija Geoffrey, umupasiteri cyangwa se abantu bamenye kuri Pastor Elia Nshayija, sengera muri Seripari Kanombe. Ndi umugabo mfite umugore n'abana 4, abahungu 3 n'umukobwa umwe. N'umugisha Imana yaduhaye, Imana ibaho umugisha cyane. Iki ni igihe tugiye kumva ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Imana ibaho umugisha. Mwami wacu Yesu, turagushimiye kubw'uyu munsi mwiza waduhaye kugira ngo tunezererwemo. Turagushimiye ko waturinze, turagushimiye Mwami ko tugiye kumva ijambo ryawe. Ngwino ubane natwe muri byose. Reka ijambo ryawe rigire ubutware mu mitima yacu. Reka ijambo ry'Umwami ritware ibitekerezo byacu. Reka ritegeke ibyiyumviro byacu kugira ngo dushobore kumva neza icyo ushaka Mwami wacu Yesu. Uyu mwanya turakwegura Mwami, abari hirya no hino Mwami, ubagire neza kuri Umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu. Icyubahiro n'ishimwe ryawe muri byose mu izina ryawe Yesu. Amen. Inshuti zacu rero tubanje kubashimira abari kure, abari hafi, abari kuri cyano. Imana ibaho umugisha. Abiteguye kumva ijambo ry'Imana. Uyu ni umunsi Imana iba yateguye kugira ngo dushobore kunezerwa, dushobore kumva ijambo ry'Imana, ryongerere turememo ubuzima bushya bwo kwizera. Turaza kwiga ku mutwe w'ijambo uvuga ngo kudahindurwa n'ibihe. Iki ni igihe abantu bagezemo, abenshi bamaze guhindurwa n'ibihe kandi batwawe n'ibihe bagezemo. Ariko iki ni igihe dukwiriye gukomeza kwizera Umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo turusheho gukomeza kwizera mu bihe byiza cyangwa ibibi. Kudahindurwa n'ibihe. Kudahindurwa n'ibihe ni iki? Reka twumve ijambo ry'Imana icyo ritubwira kugira ngo dukomeze kumva ijambo ry'Imana. Ni muri Zaburi ibice 46 ku murongo wa 2. Haravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Umurongo wa 3 haravuga ngo nicyo gituma tutazatinya, naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa ahayo ikajya imuhengeri, naho amazi yaho yahorera akibirindura, naho imisozi yatigiswa no kwibirindura kwayo. Ese shimwe cyane. Iri ni ijambo ry'Imana tugiye kumva kugira ngo tudahindurwa n'ibihe. Bibiliya tubwira ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Iyo abantu bumva ibyago bashobora kumva yenda ko ari ukubura umuntu. Iyo abantu bumva ibyago bashobora kumva yenda ko ari ugupfusha umuntu cyangwa amakisida menshi. Ariko ibyago bya mbere ni umutima umaze kunamuka kwizera, umaze kwigomeka ku ijambo ry'Imana. Ariko biratubwira ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Ndagira ngo nkubwire wo kurikiranye iki kiganiro kuri Canaan TV, ikintu cya mbere ukeneye ni ukwizera ijambo ry'Imana. Ikintu cya kabiri ukeneye ni ukuguma mu ijambo ry'Imana ibihe byose. Icya mbere ni ukugira ijambo ry'Imana. Icya kabiri ni ukugumana ijambo ry'Imana mu buzima bwawe. Nibwo ushobora gutsinda ibikugerageza byose. Yesu ahabwa icyoro cyane. Iki ni igihe tugezemo, isi yose yabuze igisubizo. Iki ni igihe isi yose isa n'ihangayitse. Ariko nagira ngo mbabwire ikintu kimwe gusa. Imana niyo buhungiro bwacu. Imana niyo mbaraga zacu. Udafite Imana nta hantu ushobora kugera. Isi ifite ubwoba bwa buri bintu byose. Ariko ninakubabwira ngo bahumuriza kandi ibihe nk'ibi, ibihe byose byahozeho.
ibyorezo byateye isi uhereye kuva isi ikiremwa ntabwo ari cyo cya mbere. Ariko iyo ureba uburyo abantu basa naho basubira inyuma banamuka mu kwizera birababaza cyane. Ariko ndagira ngo bakomeze bavandimwe inshuti zacu, Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu. Ubuzima urimo uyu munsi witinya ibihe urimo, ubuzima urimo uyu munsi wihindurwa n'ibihe kugira ngo utakaze kwizera, ahubwo rushaho kwizera, ahubwo rushaho gusenga, ahubwo rushaho kwegera Imana kugira ngo ikunezeze mu bihe nk'ibi. Iyo ufite ijambo ry'Imana mu buzima bwawe ushobora gutsinda buri kintu kikugerageza. Iyo ufite ijambo ry'Imana mu buzima bwawe ushobora guca mu bihe bigoye icyo ari cyo cyose icyo gihe. Iyo ufite ijambo ry'Imana mu buzima bwawe ugakomeza kwizera ijambo ry'Imana, Imana irakurwanirira, Imana iragutsindishiriza, Imana ikuba hafi mu bihe byabayeho byose. Habayeho ibihe bigoye, ni mwibuke Abisirayeli bageze ku nyanja itukura, babonaga nta nzira, hirya no hino ari imisozi, ahari inzira niho abanzi babo bari baturutse badafite uburyo bashobora kubahunga. Imbere yabo hari inyanja itukura. Bwana apewe sifa. Bagiye bumva mu mitima yabo kwizera kurabuze. Cyari igihe kigoye ubuzima bwabo, batekereza ko abana babo bagiye kurangira burundu, ariko Imana ibacira inzira muri icyo gihe bari bagezemo. Bene data nshuti z'Imana, witsindwa n'ibihe ugezemo. Yenda uyu munsi uranezerewe, ariko ejo ushobora kuba uzahura n'ubuzima bugoye, ntibuzaguhindure. Ntuzemere umutima wawe gutakaza ijambo ry'Imana. Ikidutsindishiriza mu bihe bigoye ni iki? Ntago ari ukwiga cyane nubwo tubikora cyangwa se tubikeneye twese. Ntago ari ubutunzi abantu batunze bishobora gutuma dutsinda ibihe tugezemo. Ahubwo twebwe abizera ibidutsindishiriza ni iki? Ni ukugwiza ijambo ry'Imana mu buzima bwacu. Bibiliya yatubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nshuti z'Imana, ibihe ugezemo byiguhindura, ibihe ugezemo byituma utakaza kwizera kwawe. Ahubwo kwizera kwawe ni gushingire mu ijambo ry'Imana. Icyagutsindisha abantu, njya mura n'abantu benshi banyonye, umuntu kumva yenda avuga ngo nimara kwiga nkasoza nkabona amafaranga menshi nibwo nzashobora kwizera gukomeye, nzaba mfite buri kintu cyose. Ariko ndakubwira ngo ntago twizezwa n'ibidukikije, ntago twizezwa n'ubutunzi n'amafaranga, twizezwa n'ijambo ry'Imana. Iyo umutima w'umuntu wuzuye ijambo ry'Imana ushobora gutsinda buri gihe ugezemo, ushobora gutsinda buri ntambara ugezemo, ushobora guhagarara mu gihe abandi bananiwe, ushobora kugira inama abandi mu gihe banamutse. Ijambo ry'Imana riri mu buzima bw'umuntu. Ushobora kuba umuntu udasanzwe mu gihe icyo ari cyo cyose. Kuba umuntu udasanzwe si ukwiga cyane, kuba umuntu udasanzwe si ugutunga cyane, ahubwo kuba umuntu udasanzwe ni ukugwiza ijambo ry'Imana. Ugashobora gutsinda ibicyananiye abakomeye n'aboroheje, nibwo ushobora gutsinda intambara izo zose. Nshuti z'Imana, mu buzima ducamo bwose hari ibihe bigerera umuntu ukibaza ko ese Imana iranzi cyangwa ntabwo izi. Ariko ndaza kubaho n'ubuhamya gatoya. Nanjye hari igihe nigeze kuba ntekereza nk'iyo mitekerereze yenda waba ufite uyu munsi, ubuzima bwaguhindutse, ubona icyo wari ufite yenda ntacyo gifite, ubu wari utegerezemo ibyiringiro nabo ntibakikureba, abo mvaga bari gutabara uyu munsi yenda ntago bahari uyu munsi. Yenda uyu munsi uraho nta mubyeyi n'umwe ufite, yenda nta n'umutware cyangwa nta n'umugore ufite, cyangwa waranashatse umara igihe utarabyara. Ariko nenda kukubwira ngo utuze ijambo ry'Imana nigwira mu mutima wawe, uzashobora gutsinda buri ntambara iyo yose. Nigeze kuba mu buzima nanjye ntekereza ko Imana itanzi, nigeze kuba mu buzima butekereza ko ubuzima bwanjye burangiye. Icyo ni igihe nari narwaye sida, nigeze kurwara sida, ndwara sida, ubuzima bwanjye ntekereza ko burangiye. Nari mfite imyaka 21, ndi muto, ndi umusore. Ariko muri ibyo bihe byagoye ubuzima bwanjye, narebaga isi yose yamfungiyeho amaferi, ntekereza ikintu kimwe gusa, kwiyahura. Nagerageje kwiyahura inshuro 2, ariko ngira amahirwe Imana irasanga irambwira ngo niwiyahura urabumenya amaraso nta juru uzabona. Bituma ninjira mu gusenga kugira ngo negere Imana ingirire neza. Inshuti z'Imana, ibihe urimo uyu munsi birashoboka ko bisa n'igihe nanjye nari ndi mu myaka 15 ishize. Wongeje imyaka 15 nkize sida. Ariko muri icyo gihe nkimara kumenya ko nanduye sida,
nta cyerekezo cy'ubuzima nari mfite. Niyo wakangiriye inama yangiriye umumaro icyo gihe, ntabwo nari mfite amatwi ashobora kuyumva, nta n'umutima nari mfite ushobora kubyakira. Kubera iki? Nari ndi mu bihe bigoye ubuzima bwanjye, ntashobora kumva ikintu icyo ari cyo cyose. Yesu ahabwa icyubahiro. Nawe birashoboka ko uri mu bihe bikugoye, ariko nje kukubwira ngo ibihurimo ibyo ari byo byose, wabuze umwana, wabura, bagutara, baguhimbiye ibinyoma, bavuze ibitari byo, ubona nta nzira n'imwe ufite, Imana niyo buhungiro. Wakwiyahura uzarimbuka, wakwiba uzarimbuka. Inama n'imwe mugira ni ukwegera Imana kugira ngo ikubere ibyiringiro. Ijambo ryatubwiye muri Zaburi ibice 46 haravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana waba uri mu bihe byiza iragufasha, mu byago iragutabara. Ni Imana iba mu bihe byose. Mu bihe byiza twishimye, Imana ibihari. No mu bihe bibi tubabaye, Imana ni umutabazi, iradutabara, iraza ikadusanga, idusanga mu bitugerageza. Nubwo dutekereza ko ibidahari, ariko jye nabonye inshuro nyinshi Imana itabara umuntu mu bihe byose. Mu bihe byiza uba uri hamwe nayo, ariko muri ibyo bihe byiza ushobora gutekereza ko ari kubwo uri kumwe n'Imana. Ariko ninakukubwira ko no mu bihe bibi uba uri hamwe n'Imana, no mu ntambara z'urudaca uba uri hamwe n'Imana. Imana niyo buhungiro. Ibikugerageza ni ibihumbi n'ibihumbi, kandi ikintu cyantangaje, ibitugerageza si umwaka umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu. Ibitugerageza birasimburanwa. Uyu munsi haza kimwe cyasoza, ejo bundi hakazaza ikindi. Genda ukamara imyaka 3 uguwe neza, ariko nyuma y'imyaka 3 tena hakaza ikindi. Ntabwo ukiri ku isi. Paulo yanditse aravuga ngo tukiri ku isi tuba dufashe igihe mu ntambara. Ese ahabwa icyoro cyane. Nje kubwira ngo ukomeze kwizera, ntuhindurwe n'ibihe. Ukomeze kwizera ijambo ry'Imana, ntunyeganyezwe n'ibikugerageza. Ukomeze kwizera ijambo ry'Imana, wicibwe intege n'ibyo ubona bikuzengurutse. Ukomeze ijambo ry'Imana, ntibiguteshe ijambo ry'Imana ibikugerageza. Wirebe uko bihagaze, wirebe ko udafite igisubizo cya buri kintu, wumve ko Imana yagutaye. Ibikugerageza birakugerageza kuko uhari. Ibikugerageza birakugerageza ko Imana yakuremye ukaba uhari. Icyaka Imana irabizi inzira ucamo zose. Muri ibyo bihe byo kurwara sida, natekerezaga ko Imana itabaho, natekerezaga ko ngiye gupfa, ubuzima bwanjye nabaraga gupfa. Ntabwo nari nzi ko hari urundi ruhande rukomeye Imana yansigarije bwo kugira ngo nzanezerwe. Ese ahabwa icyoro cyane. Inshuti z'Imana, nawe wenda wari umeze uyu munsi, umeze nk'icyo gihe nari ndimo. Urareba ubuzima bwawe busa naho bugenda, urasa naho uri ku nkombe y'iherezo ry'ubuzima bwawe. Ariko ndenda kukubwira ngo ntabwo uyu munsi uko wibona ari ryo herezo ry'ubuzima bwawe. Iherezo ry'ubuzima bwawe riri mu maboko y'Imana. Icyakabiri, iherezo ry'ubuzima bwawe riri mu mitekerereze y'uko utekereza ijambo ry'Imana. Yarumva ko ijambo ry'Imana ridashoboye, ntabwo ushobora gukomera. Yarumva ko ijambo ry'Imana hari icyo rishoboye n'icyo ridashoboye, ntabwo uzatera intambwe ngo waguke. Ariko nuzigama ijambo ry'Imana, nk'uko Dawidi yanditse ngo Uwiteka ngo nabitse ijambo ryo mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Yarahuye n'ibintu byinshi mugerageza, kandi ari umwami. Icyakabiri afite buri kintu cyose. Icyagatatu afite ingabo zimurinda. Yari afite ubutunzi bw'igihugu, ari umwami w'igihugu. Niwe wavugaga ijambo rya nyuma mbere y'abajyanama bakomeye n'abacamanza. Bategerezaga ijambo rya Dawidi. No ku isi nuko bimeze, no ku isi yose abantu bashobora kuvuga bari mu gihugu, abacamanza bakavuga bigakunda, ariko bigasigarana ijambo rimwe ry'umuyobozi w'igihugu. Icyo avuze ni ugushyira mu bikorwa. Na Dawidi yari umwami, ariko aravuga ngo mwami, nabitse ijambo ryo mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Icy'ingenzi ntabwo ari ibidukikije ubona bikugerageza, ahubwo icy'ingenzi ni ijambo ry'Imana ubitse mu mutima wawe kugira ngo rigutsindishirize ibikugerageza ibihe byose. Ese ahabwa icyoro cyane. Muri icyo gihe nabayeho mu buzima buhangayitse,
muri icyo gihe nabayeho mu buzima bwo kurira ibihe byose. Muri icyo gihe nabayeho mu buzima bugoye ibitekerezo byanjye, nanjye nari nigoye. Ntabwo nari nzi ko sida ikira, ntabwo nari nzi ko sida ishobora gukira, ntabwo nari nzi ko sida iva mu maraso y'umuntu akaba muzima. Nageze mu rwego rucika amagufwa y'umugongo, nageze mu rwego rutekereza kwiyahura, nagerageje kwiyahura inshuro ebyiri. Nageze mu rwego numva kubaho ntacyo bimaze, ariko kuko biri tubura ngo Imana ni umutunzi w'imbabazi. Ibikugerageza ni byinshi, intambara ni nyinshi, indwara zikikije isi cyangwa nawe wenda waba urwaye umunsi ni nyinshi cyane, ariko Imana igikiza buri kintu icyo ari cyo cyose kimwe ku kindi. Njya mpura n'abantu benshi bavuga ngo se wakize ute sida, bikabagora kubyumva. Niko kuri, abantu ntabwo bafite ibyiringiro by'uko Imana ikiza. Abantu ntabwo bazi Imana nubwo bayivuga. Kuyivuga ni kimwe, no kuyizera ni ikindi. Kuyimenya ni kimwe, no gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana kugira ngo rihindure ubuzima bwacu ni ikindi. Ikintu dukeneye kumenya ijambo ry'Imana. Icya kabiri tukizera ijambo ry'Imana. Icya gatatu tukizera neza ko Imana ishoboye gukiza buri ndwara yose. Isi ifite ikibazo gikomeye cyane cyo kutizera ijambo ry'Imana. Bakumva ko ubwenge bafite buhagije, ariko ntibanatekereze ko ibyo batekereza ari Imana yabahaye kugira ngo bashobore gutekereza, ahubwo bakumva ko ari abahanga gusa bikagarukiraho. Ariko hejuru y'ubwenge bw'abantu, hejuru y'ibikugerageza, hejuru y'ibigukikije ubona udafite igisubizo, hejuru y'intambara zigukikije z'urudaca, Imana izakubera ubuhungiro nuyizera. Imana izakurinda amanywa nijoro. Ese ahabwa icyubahiro cyane. Imana izakurinda intambara izo ari zose. Muri ubwo buzima naciye mu bwo kurwara sida, ntabwo nari nzi ko nashaka, ntabwo nari nzi ko nabyara, ntabwo nari nzi ko nakora ubukwe, ntabwo nari nzi ko nakwicaza umuryango wanjye ngo nanjye nakoze ubukwe. Ariko Imana iza guhindura ibihe, inyuranyiriza ibihe. Nari ndi mu bihe byo kurwara, nta byiringiro mfite, nta n'igitekerezo cyo gukira mfite. Ariko Imana yaremye ijuru n'isi, yari ifite umugambi ukomeye cyane, impindurira ibihe kugira ngo nshobore kuzatanga ubuhamya, kugira ngo nshobore kuzakubwira ibi nawe ushobore kwizera. Izere ijambo ry'Imana, izere ukuboko kw'Imana gukomeye ko gukiza. Biriya tuvuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu, nta handi hantu wahungira. Abantu bazi ko nibamara gutera intambwe bakavaho bariyenda bakagira amafaranga bakiga cyane, kandi ko bazagira amahoro adasanzwe. Buri kuva mu rwego rumwe ujya mu rundi, niko uhura n'ibikugerageza bingana n'urwego ugezemo. Ariko ikidutsindishiriza mu bitugerageza muri buri rwego tugezemo ni ukubika ijambo ry'Imana mu mutima wawe, ntuhindure n'ibyo bihe ugezemo. Ijambo ry'Imana nicyo kintu kidahinduka, ariko ibigukikije byose birahinduka. Inshuti zirahinduka, umutware wawe yaguhinduka, umugore wawe yaguhinduka, abana wabyaye baguhinduka, ibigukikije byaguhinduka, ubutunzi bwagusiga. Biryo bivuga ngo ubutunzi ngo bujya bumera amababa bukitera bukaguruka bukagusiga. Ese ahabwa icyoro cyane. Ushobora kwiga ugasoza ukamara imyaka yo kubaho kwawe kose nta kazi ufite. Ibyo ni ibihucamo. Ariko Imana mu byago no mu makuba ibiri kumwe nawe. Igituma uca mu bikugoye ntupfe, igituma uryama utekereza ko ubuzima buhagaze bugacya ukabyuka ugasanga uracyahumye, n'ukuri hamwe n'Imana. So witinya ibigukikije, ahubwo gwiza kwizera ijambo ry'Imana. Igituma abantu badatera intambwe yo kwizera kugira ngo Imana basange, icyambere ni ukumva ko Imana hari ibyo ishoboye hari n'ibyo idashoboye. Ariko je nahinduye imitekerereze bitewe n'ibyo naroye, bitewe n'ibiko nahuye n'Imana. Muri gihe habamo kode ivuga ngo birashoboka byose.
urwaye sida birashoboka ko wakira, urwaye kanseri birashoboka ko wakira, warabuze umuvandimwe, Imana ishobora kuguha umutima wo kunyurwa ikuzuza icyuho ufite mu buzima bwawe. Ishobora no kuguha abavandimwe mutavukana bakakubera abavandimwe b'inkoramutima. Imana abantu tujya tuyitiranya, tuyigeranye n'amarangamutima yacu. Ukumva yenda ko wavutse wenyine, ntabwo Imana igukunda. Ntiwibaze icyatumye uvuka wenyine ukaba uriho. Wowe uri imbuto Imana yateye kugira ngo uzabe sekuru w'abizera, cyangwa se uzagire umuryango mugari. Wihindurwa n'ibihucamo, ahubwo gwiza ijambo ry'Imana, gwiza kumenya ijambo ry'Imana. Ntuhindurwe n'ibihe ubona, ntuhindurwe n'ibikugerageza, ntuhindurwe nuko ubona ko nta cyerekezo cy'ubuzima ufite. Mu myaka 15 ishize ntabwo nta cyerekezo cy'ubuzima ntarakira, nta cyerekezo cy'ubuzima narebaga afite. Ariko uyu munsi narashatse, narabyaye, nakize sida, muranezerewe mu buzima bwanjye ko Imana yankora ikintu abantu babona ko kidashoboka. Ni nacyo gituma nanjye mpora ngira imbaraga zo kubivuga aha n'ahari hose, kugira ngo mushobore kwizera. Niyo muhigo n'igi Imana nzajya mbivuga ibihe byose, abantu babyizera batabyizera. Hari umuntu umwegeze kumpamagara ndi yo mbwiriza kuri radio imwe hano, natanze ubuhamya uburyo nakize sida. Arambaza ngo se, ngo niko pastor, ngo se urusha abanyarwanda gusenga? Ntago mbarusha gusenga. Niki gituma uvuga ko wakize sida? Urumva yarambajije ko abandi yabayirwaye wowe ukayikira, ni ikibazo cyiza. Ariko nanjye ndamaze, reka nkubaze ikibazo. Nabaza se, Yesu azura Lazaro muri Isiraheli hari imvimwe atoye? Ndambwira rero, jewe ntabwo mpari kukwemeza, ahubwo mpari kuvuga iby'Imana yankore. Iby'Imana yankore nibyo ndimo kuvuga, ariko je ntabwo nakwemeza bitewe n'ibyo ubona. Icya kabiri ugomba kumenya, Imana igigira neza buri muntu wese, ariko biri katubwira ngo nkunda bankunda, abashakana umwete bazambura. Abantu ntabwo bagira umwanya wo gushaka Imana, ahubwo bagira umwanya wo guhunga Imana. Iyo ukora icyaha uba uri uhunga Imana. Iyo ubeshya cyangwa ugasamba nukiba uba uri uhunga amaso y'Imana. Mureke tugire umwanya wo gushaka Imana. Nkunda bankunda, ariko abashakana umwete bazambura. Ikintu dukwiriye kumenya nuko dukwiriye kwegera Imana mu bitugerageza byose, twihunga amaso y'Imana. Hari ibyakugoye, hari imvune wahuye nazo, hari ibyo utabonera igisubizo ibyo byose, ewe uzava muri kimwe ujya mu kindi, ariko Imana izadukiza muri byose. Imana ni kubera ubuhungiro, uzarokoka icyo ari cyo cyose. Umurongo wa 3 aravuga ngo nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa ahayo ikajya imuhengeri. Naho isi yahinduka, ntabwo dukwiriye guhinduka ngo tutakaze kwizera. Naho isi yahinduka, isi hindura isura uko bukeye nuko bwije. Ntabwo dukwiriye gutakaza kwizera ngo kuko isi yahindutse. Ntabwo abantu bakwiriye gusubira mu byaha ngo kuko isi yahindutse. Uyu munsi ntabwo bakijya mu rusengero uko bikwiriye, ngo kuko utakijya mu rusengero ugiye gukora ibyaha, usubire ku nzoga, ugiye gusambana, ugiye kwiba, ugiye kubeshya, ngo ntabwo ukibona uko ujya mu materaniro, ngo ntukibona na pasiteri, ngo nta mpamvu, ngo reka nikore ibyo ushake. Abantu rero ikibazo bitiranya Imana n'abantu. Pasiteri ni umuntu, ndi umupasiteri ariko ndi umuntu. Nanjye nkeneye guhora nshaka Imana mu bihe y'ibyo ari byo byose. Nta mwanya ufite wo gutakaza kwizera. Nawe mu Kristo wumva ijambo ry'Imana, wivuga ngo runaka ntandeye, wivuga ngo umushumba wawe nakureba, wivuga ngo uri ahantu batakureba, ariko Imana irakureba. Ubuzima bwawe nubwubahisha Imana. Ubuzima bw'umuntu nubwe ku giti cye. Ubuzima bw'umuntu ni wowe ubujera n'Imana wizeye. So mwihindurwa n'ibihe rero, ngo mutakaze kwizera, mutangire gukora ibitari byo, nshuti z'Imana. Ariko ikintu mbabwira, ubuzima uri mugari bwose Imana ifite imbaraga. Umurongo wa 3 tuvuga ngo nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa ahayo ikajya imuhengeri. Naho isi yahinduka, naho ibikugerageza byasimburana,
witakaza kwizera ijambo ry'Imana. Rushaho gusenga, rushaho gukunda Imana, rushaho gusenga ibihe byose. Egera Imana, ibikugerageza bizagusiga. Rimwe na rimwe ibikugerageza nibishaka kugira ngo utakaze kwizera, usubire mu byaha. Ariko mu izina rya Yesu Kristo, tera intambwe mu kwizera. Rushaho kwizera. Ubuzima urimo uyu munsi ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima bwawe. Kandi gusubiremo iryo jambo, ubuzima urimo uyu munsi ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima bwawe. Haracyari urundi ruhande rukomeye Imana yagusigarije utazi. Yenda ntabwo nawe wigeze ururota, cyangwa ntabwo nta n'uwigeze ubikubwira. Ariko buri muntu wese Imana ijya imusigariza uruhande atazi rwo kunezerwa. Ariko biciye mu ijambo ryayo, rushaho gukunda Imana. Naho nicyo gituma wa murongo wa 3 avuga ngo nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa ahayo ikajya imuhengeri, naho imisozi yakwibirindura, naho intambara zaba urudaca mu buzima bwacu, ntidutakaze kwizera kugira ngo rusheho gukunda Imana. Ubwo buzima nari ndimo bwo kubaho nanduye sida, narebaga mpfuye ndi muto. Cyo ni cyari cyambere, kuba ufite imyaka 21 ufite ubwandu bwa sida cyari ikibazo gikomereye ubuzima bwanjye. Noneho Imana ihinduye ubuzima, nageze mu gihe cy'ubuhora nishimye, utaratekerezaga gukira, uba amaraso yanjye ni mazima. N'inshuro nyinshi utashobora kumenya, nyinshi cyane. Imana ihindura urundi ruhande, iranyiyereka. Nawe birashoboka ko Imana yakwiyereka urundi ruhande. Witinya, wicika intege, wisubira inyuma, winamuka, wihindurwa n'ibihe. Izere ijambo ry'Imana. Naho imisozi yakurwa ahayo, naho imisozi yakwibirindura, naho intambara zaba nyinshi z'urudaca, naho bigukikije byaguhagurukira, nubwo inshuti zakureka, nubwo umugabo cyangwa umugore yakureka, naho abana baguta, izere ijambo ry'Imana. Wihindurwa n'ibyo bihe, wikundira ibihe ko biguhindura. Umuntu w'intwari ntago ari uko afite ibimukikije yishimye, ahubwo umuntu w'intwari agaragara mu bihe ibintu bikaze, abantu batakaje ibyiringiro, wagakomeza kabintwari agaca muri ibyo bihe. Nimwibuke Shadrake na Meshaki na Abedinego mwitanura ry'umuriro. Imana ihimbazwe cyane. Abantu bose bari bubaraye bigirwamana, ariko aba basore batatu baravuga ngo twebwe twamenye ijambo ry'Imana. Icyaka bituza amateka y'Imana yabasogokuruza. Icyaka tatu, ntabwo turi bwubarare ikigirwamana wakoze nyakubahwa Nebukadineza. Ntabwo turi bubikore, ntabwo turi butakaze kwizera. Icyo gihe abagabo bari nk'aba guverineri muri icyo gihugu, bari abantu badasanzwe. Impamvu baciye muri ubwo buzima, abenegihugu babagira ishyari, babonaga abantu b'abanyagano nibo babayobora. Baravuga bati none twakora iki? Bagira inama umwami, bubaka ikigirwamana bagishyira mu kibaya cyitwa Dura, mu kibaya cya Dura. Ni ikibaya kinini cyane. Mu bushize muri 2014 naciyeyo, twarahabonye aho hantu. Ni ikibaya kinini cyane. Bigeze igihe batanga itegeko, intego yabo bari bazi ko abasore bazi Imana, babizi neza badashidikanya ko badashobora kunamuka ku Mana. Bize baravuga kugira ngo tubafatishe tubice, nuko tugomba gushyiraho iryo tegeko. Babigira umwami inama, arabyumva, ariko ntago bari umwami ntago yarazi intego yabo bajyanama be. Baravuga bati kugira ngo tubabone neza, turabazi ko badashobora kubara ikigirwamana nubwo isi yakwibirindura, reka tubageragereshe kuzabajugunya mu muriro, tubageragereshe Imana yabo. Ese ahabwa icyoro cyabo. So ubwo buzima bubuciyemo, Imana irabatabara. Ni inkuru ndende murayizi. Babajugunya mu itanura ry'umuriro. Biri tubwira ngo ibirimi by'umuriro bisingira abari babajugunyemo, bo barashya. Ariko biri kongeka tubwira ngo bajugunyemo batatu, umwami Imana imuhumura amaso. Ese ahabwa icyoro cyane. Araje avuga ngo ndabonamo abantu batatu, ngo ariko harimo n'uwa kane, ngo ishusho ye, ijambo yavuze ndarikunda cyane, ngo ishusho ye irasa n'iy'umwana w'Imana. Nimwibuke mbere yari yavuga ngo mbese n'Imana ki iribakiza amaboko yanjye. Abasore baramusubiza ngo mwami nyagasani, nta mpamvu yo kugusubiza ibyo. Imana twizeye ishobora kudukiza amaboko yawe, ngo kandi naho itadukiza
nta mpamvu n'imwe yatuma twubarara ibigirwamana. Babajugunya mu itanura ry'umuriro, Imana ibakiza muri ayo maboko y'umwanzi Satani. So nawe uri mu bihe bimeze nk'ibyo yenda, urasa naho uri mu itanura ry'umuriro rinyuranye cyane, ariko Imana ishobora kugukiza muri iryo tanura ry'umuriro urimo, mu bikugerageza by'urudaca. Bibiliya yatubwiye ngo nicyo gituma tutazatinya, naho isi yakwihimiriza, naho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhengera. Mu buzima urimo uyu munsi wikwemera ko uhinduka ngo usubire mu byaha, wikwemera ko ubuzima urimo Imana irahari. Witinya ibikugerageza, witinya intambara, witinya ibikugose, witinya ibikuri hafi, witinya ko udafite umuntu uhamagara. Imana yihamagare izagutabara. Imana itabaye umuntu mutabara neza. Muri icyo gihe natangiye gusenga, abantu babona ari ibiki, ninjira mu gusenga. Simvuga yenda ngo gusenga mbizi cyane, n'uyu munsi ndacyabigerageza, ndacyabyiga, ariko inzira nabonye mu gusenga ni ikintu kidasanzwe. Icyambere iyo umuntu asenga yegera Imana, iyo umuntu asenga ariyeza, iyo umuntu asenga agira amatwi y'umwuka ashobora kumva neza ijambo ry'Imana. Iyo umuntu asenga uba wabaye maso mu isi y'umwuka, ugerageza kumva icyo Imana ivuga. Nicyo gishobora kuguhesha kumva icyo Imana igusezeranya. Ariko iyo udasenga uhanze amaso ibikugerageza, ubona gutsindwa ibihe byose, ubona ibikugerageza ko bifite imbaraga kurenza ijambo ry'Imana. Ariko muri ibyo bihe mbona mu kuboko kw'Imana marayika aransanga, ampindura amaraso. Yaje inshuro 3 ampindura amaraso, kugeza igihe nagiriye kwisuzumisha mu bihe binyuranye cyane, sanga amaraso yanjye yarasubiranye. Nari nacitse amagufwa y'umugongo, ndyama ngaramye gusa, narakoraga nkacira amaraso. Ariko umugabo witwa Yesu twizeye afite imbaraga zihambaye. Bwana apewe sifa. Bibiliya itubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, Yohana 3:16 niko atubwira ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iyo wizeye ijambo ry'Imana uba wakiriye Yesu nk'umwami n'umucunguzi, akagutsindishiriza intambara ize zose. Iyo usomye Yohana, urwandiko rwa Yohana 15 umurongo wa 7 haravuga ngo nimuguma muri jye amagambo yajya akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Icyitonderwa muri iryo jambo ni iki? Ntabwo abantu babona umwanya wo kwegera Imana ngo basabe icyo bakeneye, ahubwo Satani abereka ibagerageza ko ari byo bikomeye. Birahari koko ibikugerageza ni byinshi. Yenda umaze imyaka 8 ushatse utarabyara, yenda wahuye n'ibikugerageza uri mu rubanza barakurenganyije, umaze igihe kinini uburana, ariko ninakubwira ngo niwizera ijambo ry'Imana ukumva ubutumwa bwiza, ukumva n'ubuhamya, nzi neza ko Imana iri bugutsindishirize ibikugerageza, nzi neza ko Imana iri bukurwanirire intambara udashoboye kwirwanirira. Ijambo ryatubwiye ngo nicyo gituma tutazatinya, naho isi yahinduka, naho isi yaguhinduka, nubwo inshuti zakureka, witakaza ijambo ry'Imana. Gwiza kumenya Imana, rushaho kwizera, rushaho gukomera mu bikugerageza, rushaho gutera intambwe, rushaho kumva ko Imana ifite imbaraga iri hejuru y'ibikugerageza, nibwo uzatsinda ibikugerageza. Noneho bigeza mu gihe nisuzumisha njya hambere sinabyumva neza, njya ha kabiri sinabyumva neza, njya ha gatatu sinabyumva neza, kugeza igihe nasanze ndi muzima. Ariko ubwo n'ubuhamya burebure cyane. Marayika yokeje amagufwa y'umugongo arasubirana mba muzima. Inshuro ya 2 marayika yaransuye arambwira ngo nzakugira neza ibihe byose. None ubu ngubu ndi mu gihe ntatekerezaga ko nabamo, ndi mu gihe ntatekereza ko nabyara, ufite abana. Imana yaduhaye umugisha na madamu, dufite abana Imana yaduhaye, bahungu 3 n'umukobwa. Ni ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi. Inshuti z'Imana, ubuzima urimo ntabwo ari ryo herezo ryawe. Witsindwa n'icyo gihe ugezemo, witsindwa n'ibikurembere, witsindwa n'ibyo ubona bikukikije udafite igisubizo, winamurwa n'ibihurimo. Rushaho kugwiza ijambo ry'Imana. Nicyo gituma Imana itugoboka mu bihe byose, mu bihe byiza bihari
no mu bihe bitugoye ibihari. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Mu byago byawe bihari no mu byishimo byawe bihari, mu bigukikije ubona udafitiye igisubizo, irahari. Witinya, wicogora, wisubira inyuma, wihinduka, wikora ibyaha kugira ngo ubone ibindi ushaka. Ahubwo egera ijambo ry'Imana, egera ijambo ry'Imana, senga, gira umwanya, shaka Imana, gira umwanya, soma ijambo ry'Imana, gira umwanya, witsindwa n'ibyo bihe, wikwemera gutsindwa, wikwemera gutsindwa, wikwemera gutsindwa, wikwemera gutsindwa. Ikigira umuntu intwari ni uko hatana utsinde, uri mu ruhande rw'Imana. Biri gitubira ngo yaba Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Yaba Imana iri mu ruhande rwawe, umubisha wawe ninde? Ibikugerageza ni bike cyane, Imana iri mu ruhande rwawe. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha cyane. Ariko ndagira ngo sengane n'abo bantu bumva hari ikintu Imana yabakoreye, bumva ko hari icyo bakeneye. Ikintu cya mbere ni nakubabwira, wihindurwa n'ibihe ugezemo. Icya kabiri nenda kukubwira, wihindurwa n'ibihe ugezemo. Icya gatatu nenda kukubwira, wihindurwa n'ibihe ugezemo. Izera ijambo ry'Imana mu bihe byose, senga ibihe byose. Imana iri hejuru y'uko utekereza, Imana iri hejuru y'intambara z'isi yose, Imana iri hejuru y'abakomeye ubona ku isi, Imana iri hejuru y'abo ubona ushaka kwifuza kubabo, Imana iri hejuru y'ibikuzengurutse, Imana iri hejuru y'ibigukikije, Imana iri hejuru y'indwara urwaye, Imana iri hejuru y'icyo ukeneye umwana. Izere mu izina rya Yesu. Uhereye umunsi urasana, ufite indwara bijyanze, abaganga baravuga ngo itahira ibyo kwifira. Mu izina rya Yesu, yaba ijambo ry'Imana tuvuga ngo nicyo gituma tudatinya, nta bwoba buturimo ko turi twenyine, ubaye uri hamwe n'Imana. Mu izina rya Yesu urakira. Biri gitubwira muri Matayo ibice 18 haravuga ngo mukize abarwayi, muzure abapfuye, mukize ibibembe, mwirukana abadayimoni kumwere gusa na mutangira ubundi. Tumaze kumvira ijambo ry'Imana, mu izina rya Yesu ube muzima. Yenda barakubwiye ngo barakuruza, mu izina rya Yesu ube muzima. Yenda barakubwiye ngo ntabwo uzabyara, mu izina rya Yesu Imana iguhe urubyaro. Imana ifite spare z'ingingo zacu. Yaba yarampaye spare y'amaraso mashya, niki cyananira Imana? Yaba yaratumye mbyara, niki cyananira Imana? Yaba yaratumye mbona ubukwe nanjye nkishima nkicaza inshuti zanjye n'umuryango wanjye n'ababyeyi banjye, nakoze ubukwe narabitekerezaga, niki cyananira Imana? Reka dufate uyu mwanya utekereze gatoya. Ese kuba uriho ni impanuka? Ni umugambi w'Imana? Tugiye gufata akanya dusenge, uzamure kwizera, wumve ko ijambo ry'Imana rifite imbaraga mu buzima bwawe. Ntuhindurwe n'ibihe ugezemo, ntutakaze kwizera muri ibi bihe bya corona. Ngo ko abenshi ntibarafungura insengero zose, wumve ko utarafungura urusengero wenda wihebe, wumve usubire mu byaha, unywe inzoga, ukora ibyaha byose. Oya, wihindurwa n'ibyo bihe, wihindurwa n'ibyo bihe, ahubwo urashaka kwegera Imana. Reka dufate umwanya wo gusengana kugira ngo turusheho gukomera mu byo kwizera. Ariko ijambo rya nyuma nakubwira, Imana niyo buhungiro n'imbaraga zayo, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa ahayo, naho imisozi yakurwa ahayo. Ntugahinde umushyitsi, wumve ko ubuzima bwo burangiye. Mu bikugerageza byose Imana ibifitiye igisubizo. Wowe urwaye, fata ahantu urwaye. Wowe ukeneye icyo ushaka, gira kwizera, fata mu gituza cyawe dusengane. Wowe urwaye indwara runaka, gira kwizera, Imana igukize. Ijambo ry'Imana rifite ubutware, rifite n'ubushobozi, kandi Imana igendera imitima y'abantu bizeye ko ifite imbaraga. Abasore batatu nabwiye, Shadaraki, Meshaki na Abedenego, barizeye, babwira umwami ngo umwami Nyagasani, nta mpamvu n'imwe yatuma tugusubiza ibyo. Imana twizeye ishobora kudukiza amaboko yawe, ngo kandi naho itadukiza nta mpamvu n'imwe ituma twubara ikigirwamana. Nawe nta mpamvu n'imwe ikwiriye gutuma ubararira ibyaha kugira ngo uramuke.
So mureke dufatanye gusenga Imana ibamugisha cyane. Mwami wacu Yesu, tumaze kumva ijambo ryawe, reka rihindure imitima yacu. Zamura kwizera mu mitima y'abantu bamaze kumva ijambo ryawe Mwami. Reka ugwize imbaraga mu buzima bwabo. Reka utegeke ibihe byabo bihinduke mu mitima yabo Mwami. Ibagerageza Mwami ntabwo ari byo bikomeye, ahubwo hakomeye kwizera guke kuri mitima y'abantu ba Mwami. Reka ureme ibihe byo kwizera mu mitima yabo. Abarwaye indwara ubakize mu izina rya Yesu. Abakeneye abana batarabyara Mwami, reka ubahereze kubyara mu izina rya Yesu. Abakeneye kubona ibyo bakeneye byose Mwami, hari abadafite aho bahamagara Mwami, niwe nshuti yacu nziza tujye duhamagara ikadusubiza. Reka ubabere ibyishimo n'amahoro uhereye umunsi n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Unyuranye ibihe bijyana, reka ubanyuranyirize ibihe Mwami, nk'uko wabimpinduriye ukangiza sida ukampa gukira nkaba ndi muzima Mwami. Uhabwe icyubahiro. Reka imbaraga zawe zikomeye zitsinde urupfu rwagendaga kuri bamwe Mwami, bavuga ngo ubuzima bwabo burarangiye. Mu izina rya Yesu, wa mwuka w'ikuzimu ubwira abantu ngo ntabwo bishoboka. Mu izina rya Yesu birashoboka. Imana twizeye, ntabwo ari ibitekerezo by'abantu bicaye ngo barundarunde babishyiraho babireme, ahubwo twizeye wapfuye akazuka. Mu izina rya Yesu, kubw'amaraso yamennye i Golgotha Mwami, reka amenagure buri gikuta cyose cyari mu bitekerezo by'abantu. Reka amenagure igikuta cyose cyatumaga abantu batakubona Mwami. Reka amaraso y'Umwana ukunda Yesu Kristo atsinde buri gihanda icyo cyose cyari imbere ya buri muntu wese. Uko kwakwiza ku buryo Mwami kubasubizemo imbaraga barushaho kwizera Mwami, kandi izina ryawe rikomere habwe icyo mu mitima yacu. N'abazakurikirana Mwami iri jambo ryawe, reka ubagure mu mitekerereze, reka ubaruhure imvune ziri mu mitima yabo, reka ubahe gutuza, reka ubahe amahoro Uwiteka nyiriwe mu buzima bwabo, kandi uko kwakwiza ku buryo kwabeho. Ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu Yesu, amen. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Tubifurije kugira amahoro y'Imana. Ariko ijambo ryatubwiye ngo nicyo gituma tudatinya naho isi yahinduka. Nicyo gituma tudatinya naho isi yahinduka. Isi mwireke ihinduke, tugumane kwizera mu buzima bwacu. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Turabakunda cyane. Amen.